yacu twizeye ni Imana y'ububasha, ni Imana y'ubushobozi, nta kintu na kimwe kinanira. Icyo usabwa ni kimwe gusa. Yesu yabwiye abigishwa ngo muramutse, ndagira ngo mbaye amagambo neza, muramutse mufite kwizera guto kungana n'akabuto ka sinapi, mufite ubushobozi bwo kubwira umusozi ugashinguka ugatagwa mu nyanja. Si ikibazo cy'uburwayi. Imana ikongerere kwizera muvandimwe, Imana ikongerere kwizera gusohora iyo ndwara mu maraso. Yego uyimaranye imeze wena wigira ikibazo, ndagusengera mu izina rya Yesu, imbaraga z'Imana zimanuke ku buzima bwawe, Imana ikugenderere ikubohore mu izina rya Yesu. Ndakubita hasi izo ngunzu, ndimo ndakubwira ngo nugira kwizera Imana guhindurira amateka. Nje mu materaniro ndaje, ariko ndakubwiza ukuri ndaje ngusengere mu izina rya Yesu.